Yes, reka rero ko mumeze neza cyane abantu badukurikira umunsi ku munsi n'abakunzi b'urugendo online TV. Reka mbashimire cyane kubera ko mubana natwe umunsi ku munsi mu rugendo rwacu dukora. Uyu munsi ngira ngo twakoze urugendo. Twakoze urugendo twerekereza Iburasirazuba ngira ngo twaje kureba umuvandimwe wacu cyangwa se Kanyombino ngira ngo mu minsi ishize umuntu bita Kanyombya cyakoze ari mu modoka nziza cyane ninkubwira ngo ari mu modoka nziza tujye tubyemera ejo bundi Kanyombya yaravuzwe ngabastar bamupostinze sijuwe ngo ba Wiz Khalifa ngo ba Will Smith bamupostinze aka video ke ngira ngo ni ibintu byagiye bivugwa cyane muri social media abantu ati se nyuma yabyo ibintu bimeze bite Kanyombya numwe mu bastar baba bicecekeye cyane batuje bagakora utuntu twabo ariko araza gutungurwa n'uburyo umugabo agenda yikorera utuntu twebucece aha hantu turi ngira ngo turi Nyamata mu mugi hafi n'umuhanda ugana kwa Sarongo ngira ngo abantu barahazi abantu bari Nyamata muhita muhumva niho Kanyombya afite igaraje ryo kwa Kanyombya tuje kuri sura tugeze mu bwatsi bwa Kanyombya yiturije cyane yicecekiye ngira ngo mwamubonye yinjira uburyo ibintu bimeze neza cyane umusaza bari kuri vora ameze neza ngiye ntabwo umustari cyangwa se nk'umuntu Kanyombya w'umunyabigwi tuzi arakubwira ati binabitunze kuva kera Kanyombya bimeze bite ya nari nagushatse ndakubura none wateye mu nigiza cyane teje munaje nashaka kugira ngo nibuze tukore ibintu biri specific ibintu bifite imbaraga watwaye imodoka nkajya ngira ngo ritwara nka wa mushuti wacu wa wundi wari ugiye kuturaho witwa Mbata reka nkubwire ubu ngubu imodoka ni ya boss ni ya Dabasene Dabasene akaba ari amakazi ahantu kugira ngo nibuze nkore management y'akazi ke yego urareba rero ko iyi modoka ni automatic ejo wundi yari igiye kutunamba nagiye gupfa yego ba mekanisi bayikoraho yego kanyo si byo gukina filime wenda usanzwe unakina izindi business zawe gira ngo iri garage tujeho ni garage ryiza cyane hano rero ari bako igarage ni Arma garage Arma garage ureba ugana kwanduza kwa Sarongo namushuti wacu kwa mushuti wanyu uri nawe ni gitangaza afite nayo modoka automatique ikorwa hano kwa Damaseni Sarongo nawe koreshereza hano ayikoresheza hano ureba ko automatique zana niraje ureba ikagukomplika ikajya gute abagarajiste bacu dufite abagarajiste bese aba mekanisi b'inzobere harimo n'abana biga abantu bafite stage hano yego niko kanya abantu benshi bati ahubwo se nyuma yo ya fadafaka sistafaka ngofaka ati bira nibyanye rega byose ndabikombatanye twongeye kubona Kanyombya ameze nk'umuntu uhindura ubuzima byose ndabikora uziko na ba Smith bagupostize bari abo muri Nigeria none hariyemo na kandi ko ku Burundi kitwa nduza gasore yakoze indirimbo muri madafaka sistafaka ngofaka ibintu uriya warayishyura ni wabugufi barimo bakwishyura uriya ni wabugufi mufashe la urabizi ariko ndamasenyi areba ko afite imodoka y'igikonyozi ni nka Sarongo nawe niba ko iyi modoka y'igikonyozi ejo bundi nkubwiye ko abakanishe bayikoze bafite abakanishe b'inzobere dufite chef de garage usibye ko iyi garage ni ya Damaseni bwite atikopa ku muntu uyu muntu afite ibikorwa byinshi nkanjye uzi ko nkina filime nkina komedi asigaye ngiye kubera manager w'iki wi garage ureba ko bibaye bitatu azajya nyishyura ariko ntabwo ari yanze sinzi ahari Kanyombya hirya wenda ibi ni bigaragaza ko abantu baba bari mu kazi baba bari mu bakubona uri umustar ariko ukavuga ati hirya yabyo nkora n'ibindi bintu kugira ngo njyewe birantunguye kukubona cyane cyane ikintu ngiye kubwira yego
nuko naje gukorana na Damascene kuko ari umuntu uri special ni umusore nawe nago abafatifati za nyongwe nyongwe za nyongwe gukoraga garagara cyane cyane ko dufite hano bafite spare part yaraje anyereka ibintu byose nicyo bituma nashashoye kubimanaje kanyo ubushwanya na boss ni mwarwana wajyamo kuvuze ngo numuzere Nunago narwana na bose kurwana na bose ni discipline nuba ngo spare part irahanga spare part urazizi ntabwo abanyamakuru nabo muzi kuvugisha umunwa gusa spare part ni kuba dufite imfunguzo zose tugakora ibintu byose umuduka za automatique za manuel n'izindi amakamyo ntabwo wabonye Ben ivuye hano kanyombya cyaracyemutse bari gukorana n'umukire sana azanyiza asanga ukiza ngo wakize reka ndware malaria nanga ndware imiswa reba zariha agama kwishyura gara enguri araje wara ariko unambaye neza by the way ribanza umufata ari kuva mu kanyombya abanza watwara imodoka nk'igi wambaye nade abanza ave mu modoka kanyombya yambaye neza yambaye imyenda yavuye muri Amerika ngira ngo yashaka kuba ari Will Smith cyangwa se Wiz Khalifa wabyohereje Iyi gomba nari nka ya India ari bitwara abantu. Bari rangi ryimbaho nangwe rangi rya piscine. Nabari ibyo ngibyo. Hano dufite rangi rya special. Umwihariko wanyu ubwo nubwo ndikushaka. Umwihariko nuko dukoresha tiner tudakoresha essence. Uzi ko igihe ukoresha essence kubeshya beshya abakiriya. Imodoka iragenda yagera kuzuba igatangira gushwanyikaza na maga. Ariko twebwe hano mufite ngwino mbonye umwana ukiri muto cyane hano. Ubu nuko uvuga ko imodoka izasigwa ryari nkuko boss yakaniye na boss nyiraje. Banza wibwira abantu witwa? Nitwa Kaize Manuel. Akaize Manuel. Manuel. Manuel kukiri mutoya ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 20. 20. Ubu ngubu ku kintu bita mekanike urebaho. Naje muri stage ariko ubu ngubu kubera amazi umwukwezi kumwe. Ariko ibintu byose amaze kubera. Iyi modoka iparitse hano kubera iki? Irabura iki? Iyi ngiyi. Iyi ni hari imwe ibyuma nyine batarazana ariko byo bizazana nirangira irimo ariko nirangiwe nirangiye bazayitera muzashyira biriye ryare yose Damascene yaje nawe niyegere hano tuganire ngira ngo Damascene yaje kanyombya ahereye karavuga ngo umuntu w'umusore bariya bita Damascene kanyo hano urumva munatanga amastage Bose mwirese. Murebe hano haruguru ku muhungu wanjye. Ni nagutegereje mbona ati ndabona abanyamakuru bateyemo. Damascene meze neza. Banza usuhuza abantu babakurikira urugendo. Amazina ni Damascene. Amazina ni Hategekimana Jean Damascene. Yego. Iri garaje akaba ari ryanjye. Yego. Ukorana na Kanyombya. Ukorana na Kanyombya ari we. Urihagarariye. Ariko urakoze cyane Kanyombya. Manager waryo. Manager nawe rero uko yambara oya ni modoka sigaye agendamo nyamara harakabanga nashaka kujya nkubwire kugira ngo ume nambaye gutya kugira ngo dutangire akazi ka manager nuko nijye ugomba gushaka abakiriya ngashaka abantu bafite amodoka agezweho natagezweho nayo turakora ariko yamaye avance urabanza usa neza buretse turaje tumenye umwihariko tunabwire n'abakunzi bawe cyane cyane abantu bose bari inyamata Isabura izi nyeruka ryari nicyo giye twavuganana Yego rero Yego rika tubanze tukumve Damascene iri garaje ngira ngo riri hano aho riherereye urabona ryaraje gufasha iki abantu batuye inyamata cyane cyane kuri cyo warizanye hano basa no kubwira impamvu wahisemo kanyombya kugira ngo mugire imikoranire iri garaje impamvu narizanye hano nazengurutse muri nyamata hose nsanga na Garage nari mwe rihagaze rihari mbese rifite aba mekanisiye kandi zigataha vuba zikarangira vuba mitamo rero kujya gushaka kanyombya nk'umuntu wabyigiye wabihuguriwe arampenda ushakira miliyoni 10 za avance urabona ko miliyoni azazima ngamwe rero ubundi ikindi nuko ibyo uvuze ngo aravuze ngo nakoze mbifite ubuzobere ni inzobere kuko nakoze muri Sedec Motor Trading
ibintu by'amarangi turabizi nanjye ndabizi kugira ngo umbe manager nuko nzi ko muri garage muri ya garage twakoraga iki twagurura revision moteur kandi ubwige ndabizi imodoka yawe wari ufite uheruka Starlet narayiriye ari umuntu wambwiye ngo imodoka kanyombye yagurishije mu nyuma nibyo aya narayigurishije narayigurishije Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu Ah, ndabwira bazaje baza kuri arma garage. Arma garage ikora neza kandi kindi. Ntugire ngo naba ngaba baza ku dufite nahantu dushyira imodoka tukareba munsi muri fosse. Urayizi fosse? Ndayireba hari. Twari damasene yamaye amafaranga nyubakishije ubundi. Ndabibakisha kugira ngo imodoka tuzaje twireba dufungura amarotire turebe. No tunakorera turetira transmission wese dukore transmission hanyuma dukore n'icyo bita pensage. Urumva? Pensage no kugira ngo imodoka itagende itagata. Il y a des tandas, il y a des tandas, bakubita direct babikaba inuzika va munako kuri amaye eh wikubita kuri rotire kugyango rotire ivanemo wigeze ukoraho byibuze urakanika y'imodoka umva nawe mbangize manager ze kubera ko nagoze ngarane nabizi bagugize manager kuberuza ubundi rero reba ikindi ibintu biti birahuri uzana igira ure gishashya hano abakanisha bacu bakagishyiramo cyaba cyamenetse bakayikuramo cyamenetse bagashyiramo igishashya bagashyamo na za mulire nziza niba modoka zarasojwe niba ubone modoka yarabuze mulire bashyamo mulire mulire n'ubwiza bw'imodoka zira modoka mwarazisoje yiri kurangira yararangiye nyirayo agomba kuza kwitwara nuko bimeze aruma gahaje kwa kanyombye abantu bari inyamata bubugesera abonye mastic ubu bamaze gusiga mastic hano iyi ngi ni mastic
Ubinyuma bajya guteraho. Barateraho pati. Niba hari guteraho pati. Bakwita karangi. Ka kandi ko kwanduza. Hasi bakwita iki? Bakwita irangi original. Original. Sange difiso iragenda. Igiye kumwandisa neza. Aka, reka dukomeze tuzenguruka turebe nibikorwa uburyo bimeze. Iyi pajero yari yaragonze. Eh, urayo barayigonga nzagonze. Hara hari umuhungu uri ko ejera hano. Bana banza bagahabira. Wino bakarapa. Wamara kurapa. Urumva se ukaza gusiga iki akangaka nakanyeshuri nako. Eh. Nuko kare bakame kareshya nanzu. Shaka sumeni. Ndadushisha mu museno wa 60. Eh. Aho shisha mu museno wa 60. Ubu bari baramukubye. Umuseno rero nuko ngo umuseno kwera iki kutamenya mu gifaransa cyangwa mu cyongereza. Basi bafata papier meri. Bagafata 60 bagasenda bamara gusenda. Hasigaye masike ikabona na masike. Hano ndi kubona mu nabagabo. Eh, nuyu nani mekanisiye numubone gutya. Eh, usibye ko yananiye. Na mwe mbana ngo ubwanwa yaranze. Eh, komera komera. Ngo inyoti izaje mwica uya. Ino ni protection ya masike. Eh. Kugira ngo masike itamujya? Eh. Eh, itakujya mu kazi. Simbora gapfuka munwa. Umva sha. Ini mitwe ini mitwe. Yego, oya na ngwino mbase ngubase. Ngwino mbase. Hari harimo n'umubora ndi kubona mwe abantu bashaka bafite uburambe. Yego. Ukorera mu hano urumu. Ukorera mu hano na pneumatique ndayikora. Ndarya compresseur. Eh. Nuvuga ngo we nibyo urimo specialiste. Uyungu ni usuderi wa dada. Ismaila, salamu aleku. Wa aleku msalamu. Wa matura barakatu kefo lontra buhel buhel. Nuhu mburelu, ujezuhu. Ismaila na manzaga sudira hachitze. Hajize ingorane. Ismaila arangiza, agafatimo doka tukareza hehe. Hano aho byagenewe kugira ngo bakore iki bayiponse niba mara guponsa bashyeho mastike yo bati ryoroshye rikeneye bomboni munakoresha bomboni kina bomboni yari bati rikomeye tugakoresha iyo bitaritrike tugaponsa bamara guponsa bagashyiraho mastike bamara gushyiraho mastike bakayiponsa mastike bagashyiraho pati bamara gushyiraho pati bakayanduza bakanduza nirange rya konja primaire Amaragu, Jabaka, David, Gabby, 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 zihe ntumbero mufite zihe gahunda kugira ngo uvuge ati tumeze neza turi kuri uru rwego ariko turishimira ko igihe kinini kizaba twa iri garage uku uribonye ntaga ruko ryatangiye nayo waribonye wabibonye ryatangiye ritagira rigira rifite aba garage bageze muri 4 none ubu kugeza kuri uyu munsi dufitemo abagaraje bageze muri 25 abakora ibijyanye n'amarangi na bantu bageze mu 10 tukaba twarateye imbere dufite abana twigisha tukabaha kanyombya katangiye guhana abakozi tukabaha teresi kanyombya uri kurwara ibyo dukora ikindi nuko tumaze kugera ku rwego ruhagije ruhagije nkurikije aho twavuye naho tugeze ubu ngubu rero intumbero dufite nuko mwatuvuganira n'ahandi hirya no hino kugira ngo batugane babagane yego urumva ko umuntu ushobora kuba ari hano cyangwa se adukurikiye ashaka kuza muri iri garage ryanyu mbwira byibuze ibintu nka bitatu by'umwihariko mufite ibintu nka bitatu byiza kandi byihuse hari ugutera cyane nk'amarangi tubikora byihuse dufite abantu babizoberewe babyigiye apana babandi bo gushakisha bafite ibyangombwa bibemerera kubikora yego icyo ni cyambere cyatuma buri muntu wese ufite imodoka ifite ikibazo ku modoka ye yaza tukamukosorera imodoka ye ikindi kuba keneye mekanike ku modoka yabo dufite ababyize ndetse dufite nabize hanze y'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda baza bahugura nabandi
bigisha n'abanyeshuri dufitemo hano ubwo rero watugana turakora dukora neza kandi tukakora vuba ibirenze kwibyo nge sinkunda kuba mu garage hari manager ikindi nkubwire ibyo bose ndabasena vuze nibyo je ndabasena kubijukuri tumara kufata abakozi basiga marangi batera peinture igihe bari gukora bari gukata mastike uziko biriya bintu bibajya munuza mu bihaha bambara agapfukamunwa ariko bitari corona ariko kugira ngo biproteje mu bihaha asige barangiza akazi bakajya kunywa amata hariya muri Congo bajya babanywa kanyanga mu minsi mike akajugunya inkweto akavuga ati mina akira inkweto zanyu tugashyingura ariko abakozi bacu banywa amata barangije gukora iki peinture bamaze gusiga irangi kunywa amata kugira ngo baproteje ibihaha ntabwo ari ibyo gusa dukora n'imiryango yego dukora imiryango uyu musuderi witwa Sumail arayisudira se ukavamo umuryango wa Dubure umuryango wa Simba yego aho kubanza yasudira n'umuntu w'umuntu uvuga menshi reka turangire abantu mu bantu badukurikiye bari gushaka kuza hano banyurahe Ni Nyamata muri gare aho bita Kacyiru nko muri metero magana inani uvuye ku muhanda uvuye muri gare ya Nyamata ugana kwa Sarongo waza wese abaririza ati se kwa Sarongo ni hehe ubwo igaraje riri munsi yo kwa Sarongo ni bugufi cyane batazimeje akajya kwa Sarongo ariko nibazajye kwa Sarongo mugiye kwivuza Sarongo akani ku buzima bw'abantu ntagakanike akani ku buzima bw'abantu aravura ariko hangaha tukora iki tuvura imodoka urumva se tuzihe ubuzima urumva se wajya muri kontrole y'imodoka bakareba bagasanga nta makosa ifite hanyuma ukajya ku muhanda wizeye ko ifite ubuziranenge ndashaka nimero y'umuntu uba uri hano buri gihe ku buryo isaha yose iyo nimero ibiriho ari kuyifata ni ukuvuga ngo iyo manager wanjye adahari hari uwo asiga hari uwo asiga ahangaha umuhagarariye mu gihe atari ahangaha munini uzabona ni igisore kinini kimeze nka bawusi wo mu kabari waza mujyana muri kariya kabari kacu aho kugira ngo aze mu garaje ariko ubanza yaduca amafaranga menshi ni uruntu runini ruri ahangaha niurebera igaraje hariya ka gakobwa karamwanditse ufite n'agakobwa gatoya kameze nk'intunguru niho kareba ibintu byose niho kandika ntukabone kuriya gafite ubuntu bupfukapfutse ajyanywe na gahene gaturinuza gaturiye uzakabona nimero y'uwo mwajya bahamagaraho yego abantu bahamagare kuri 0 7 8 gatatu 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 gatanu ebyiri gatanu gatanu 9/7 asigaye ugasesekara mu garage ari magarage damour ugamagara daja damour damour urabona ko haza namba kwasteri menshi dukora byinshi urayo kwasteri ni bari yandi mu boss yego reka mbashimire by'umwihariko reka ngushimire kubera ko wahaye kanyombya akazi kanyombya namuhaye akazi bambwiraga ko byanze ndangije njya kumureba iwe ahubwo ngira ngo ntabwo azi ko inzu yanjye yasenyutse kubera ibiza mu nzu 50 ni yanjye irimo asigaye na Adamuru kugira ngo afashe merci bose oya tuzayikora nayo tuzayubaka n'inzoga ariko utazibeshya ngo nta kibazo tuzajya tukugurira agafanta n'akaji nk'uruhinja yego reka mbashimire cyane mwakoze Imana ibarinde abantu bakurikira ibiganiro byacu keep love